Ni mazako unapigwa risasi? We msilie, msilie. Iyicwa rubozo rikomeje gukorerwa Abanyamurenge baherereye cyane cyane muri Uvira. Ku munsi w'ejo hagaragaye indi videwo mpuza no kugenda kugumya mbashyiriramo. Basenye urusengero rwabo, hanyuma abandi bakomeye kugenda bakubitwa, abandi naberetse videwo zigaragaza imirambo bagenda babashyira mu mamodoka ndetse n'ibindi. Abantu bagumye gupfa, cyane cyane abaherereye mu gace ka Uvira. Ibintu Abanyamurenge cyangwa se ubwoko bw'Abanyamurenge bwagumye gutakambira isi. AFC/M23 igeraho ifata imbunda ijya ku rugamba irarwana. Bamwe bati nyamara AFC/M23 ni umutwe witwaje intwaro ufite aho ushingiye cyangwa ufite abandi, ufite izindi nyungu urwanirira, ubu cyane cyane bugamiye ku Rwanda ndetse n'ibindi kugira ngo bibe amabuye y'agaciro. Abandi bati bagamije ubujura, abandi bati harimo ababifitemo inyungu. Nyamara ni abasore n'inkumi ndetse n'abapapa biyambuye kuba ibigwari, hanyuma biyemeza kujya gutabara bene wabo. Ku munsi w'ejo nibwo twabonye videwo irimo ibikorwa bidasanzwe, ku buryo nanjye ntashobora kwishyira hano kuri YouTube kuko bashobora guhita bafunga ikinyamakuru cyacu. Ariko ndagira ngo munyemerere cyane cyane duhere ku makuru rero ari kuvugwa kuri Uvira, cyane cyane ko abaturage bagumye kwicwa urubozo, insengero bazisenye, amazu y'abaturage ari gusenywa umunsi ku wundi. AFC/M23 abaturage bagumye kuyiririra bavuga ati: "Ni ukubera iki mwavuye Uvira kandi uwo mutwe cyangwa se iyo UN yarababeshyaga itazanigera iza?" Twababwiye ko mutagomba kwemera na rimwe amagambo ya Amerika, kuko yo isa nkaho ititaye kuri twebwe, twitayeho habe namba. Uvira hagumye kubera rero amahano. Ariko mbere y'uko twinjira muri biri kubera Uvira, kugira ngo mbanze mpere ku itangazo AFC/M23 isohoye risinyweho na Corneille Nanga, akaba ari we mukuru cyangwa se uhagarariye iri huriro AFC/M23. Itangazo ndiciye muri make mbere y'uko nza nkariva imuzi n'umuzingo ryose, ririmo amagambo agira ati: "Abaturage muhumure, ibiri kuba turabibona kandi twiteguye gutabara vuba cyane bidatinze." Dore ko ku munsi w'ejo nababwiye inkuru mbabwira yuko bari mu nkengero za Uvira, tayari ariho bageze. Rero hari amakuru yemeza mvuye ku munyamakuru bacu baherereye i Goma na za Masisi, bemeza ko AFC/M23 yatangiye gupakira abasirikare, amamodoka ndetse n'ubwato kugira ngo berekeze muri ako gace ka AFC/M23. Ku munsi w'ejo kandi nibwo hagaragaye imodoka zigera muri eshatu Uvira z'abacanshuro babandi nababwiraga bari i Kinshasa. Ku munsi w'ejo hakaba hagaragaye imodoka zigera muri eshatu zirimo abo bacanshuro, nubwo ngo atari abo gusa, ahubwo abandi baje mu ndege bakaba bahishwe. Ibyo rero biraza byemeza yuko FARDC cyangwa se igisirikare cya Kongo nacyo cyiteguye intambara byanga byakunda, kubera ko bari babizi ko nibahava AFC/M23 itazihanganira ibikorwa abagizi ba nabi cyangwa se bakomeje gukorera bagenzi bo b'Abanyekongo, nubwo bo babita Abanyarwanda. Hanyuma rero nyarukiye muri Uganda, Bobi Wine. Bobi Wine amerewe nabi nyuma y'amatora, kuva yakwihishana n'ubu akaba akihishe. Umukuru w'igisirikare cya Uganda akaba ari Kainerugaba, akaba ari n'umwana wa perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, akaba yari yamuhaye amasaha atagera kuri 3 yo kuba avuye mu bwihisho cyangwa akamushaka ngo akamusangayo. Ibyo rero bikomeje kuba ikibazo, dore ko ku mugoroba Bobi Wine yashyize hanze videwo igaragaza ubwihisho n'uburyo abayeho nabi nyuma y'amatora, yivugiye ko ubwe yigiriye hanze cyangwa agaragaje isura ye hanze ngo yakwicwa, asaba amahanga kuza kureba ibyabaye muri Uganda. Ariko imyigaragambyo yo ikaba igikomeje muri Uganda ndetse n'ibindi. Reka hanze ngaruke mu masegonda make, tuve mu zindi muzingo n'izindi nkuru zose, tunyarukire mu Burundi ndetse n'ahandi. Ariko nkwibutsa ko uri mushyashya cyangwa se aribwo bwa mbere ubanye natwe, ukunze kandi ibyo dukora, icyo nkusaba ni ugukanda subscribe hanyuma ugafungura inzogera. Ni amakuru menshi tuzajya tuguhera kandi ku gihe. Njye ubana nanjye rero nitwa Mpinga John Peter Sefu Gakuba. Reka ngaruke amasegonda makeya tuve imuzi n'imuzingo, ariko ntaragenda reka mbanze nshimire cyane wowe wakoze subscribe. Uri umuntu w'umugabo, uri umuntu w'agaciro cyane. Reka ngaruke amasegonda make cyane tuve imuzi n'imuzingo n'izindi inkuru. Ni ku munsi w'ejo nibwo hagaragaye videwo zakomye kugenda zicicikana ziri mu mujyi wa Uvira, aho abaturage bagumye kwicwa urubozo, abandi bakaba basenyerwa amazu, cyane cyane bo mu bwoko bw'Abanyamurenge, Abanyamasisi ndetse n'abandi ariko bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Bavuga ko rero ibi ngibi cyane cyane bari kwibanda ku bantu ngo basa nkaho bagaragara nk'aho ari Abanyarwanda, ubwo bakavuga ko ari n'Abatutsi bavuye mu Rwanda. Ibyo rero bikaba biza bikurikirwa n'uko ku munsi w'ejo nanone hari abandi bamama bari bahunze berekeza za Kamanyora, ariko n'ubundi bakurikirwa n'amasasu ndetse bagenda bicirwa mu nzira babakurikira. Abo ubwo ndavuga babakurikiraga harimo igisirikare cya FARDC, hakazamo Wazalendo ari nabo bari gukora ibi bikorwa byo gusahura, hakazamo kandi ingabo z'u Burundi zamaze kugera muri Uvira ndetse na FDLR. Ku munsi w'ejo kandi hagaragaye urusengero rusahurwa kugeza n'aho basahuye, basahura n'amakaro. Ibi byerekanye ko rwose mu mujyi wa Uvira hatagize igikorwa nyuma y'ukwezi kumwe, nta muntu uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda waba ukibarirwa muri uriya mujyi, yaba yishwe cyangwa se yameneshejwe, dore ko ibyo ngibyo biza byemezwa n'abaturage baherereye mu mujyi wa Uvira, abo bagenzi bacu bagerageje kubanyuramo bagenda babaza ikijyambere Uvira, babemerera ibyo. Reka ngaruke amasegonda makeya, ntujye kure.